So, it's not a question of law, but a question of administration.
wagira ngo batwandikire ino burundi spoke yandi bashaka kugasha bushana umwambibingana kugezeho kuganira zimashyiga mushyo muri akore naro mu Rwanda kugezeho kuganira no mushara nasunda yana buruzi to tuwe na tujya yera arwenda asabaye akato Nina mani, nosa kuka kasangu nina mani.